ibihe byiza kuri mwese bakurikiye gahunda za TV1 n'umwanya w'amakuru arambuye na makuru kandi agiye kugaruka kuri izi ngingo z'ingenzi zikurikira. Bamwe mu batuye mu murenge wa Kivumu mu karere ka Rutsiro babangamiwe n'itsinda ry'insoresore ziyise abajongo babatangira bakabatema bakanabambura ibyabo ku buryo ngo banigabiza ibirombe by'amabuye y'agaciro bakayacuruza nta ruhushya bahawe na Leta. Hari abahinzi b'umuceri wo mu murenge wa Kibirizi mu karere ka Gisagara bavuga ko bamaze amezi hafi atanu bagemuye umuceri wabo nyamara kugeza n'uyu munsi ngo bakaba batarishyurwa ngo bakabwirwa ko umuceri wabo wabuze isoko kandi banasaba kuwusubizwa nabyo bakabwirwa ko bidashoboka. Naho mu murenge wa Musenyi akarere ka Ngoma hari abaturage babangamiwe n'umutekano muke uterwa n'abamwe ba Kanyanga kuri bamwe bakifuza ko ubuyobozi n'abandi babifite mu nshingano babishakira igisubizo mu maguru mashya. Hanze y'u Rwanda umuryango w'abibumbye uravuga ko mu bihugu nka Sudani, Chad na Sudani y'Epfo birimo abaturage benshi bakeneye ubufasha kuri ubu bigoye kubagezaho kubera imvura nyinshi y'imyuzure n'imyuzure bikomeje kwibasira aka gace. Alo, waramusitesheri wanjye. Utekereza ko guhora wivuganira n'umushu ari byo birenze? Natwe niko tubibona. Ubona nta cyakurutira kugaragaza impano yawe niko bimeze. So guys, uyu munsi tugiye kuganira ku gaseke. Agaseke njyewe gafite byinshi. Kamari, ese wowe kakumariye iki? Manudi, Manudi. Halo Manudi, niba iki uri kunkura mu kazi? Hero mabuja, byahe kandi noneho bimeze neza cyane. Kono biri no guhumura. Ako Manudi, urumva nakumva ko ibiryo bihumura koko? Ubona nacyakurutira umwuga wawe. Erega, natwe niko tubibona. Dushyigikiye buri kimwe agaciro mu buzima bwawe na irekure nshya. Buri wese arahishiwe. Wikwisondeka. Kanda akanyenyeri ijana na mirongo ine urwego uhitemo agaseke kawe ka pakisi zo guhamagara cyangwa akanyenyeri gatatu kane gatanu urwego uhitemo bando za interineti uryoherwe n'umuvuduko wa 4G. Bahaye ikaze nanone ngiye mugiye kubana ndi Hope Sengabo ikizere. Hari abahinzi b'umuceri bo mu murenge wa Kibirizi mu karere ka Gisagara bavuga ko bamaze hafi amezi atanu bagemuye umuceri wabo nyamara kugeza n'uyu munsi bakaba batarishyurwa ngo bakabwirwa ko umuceri wabo wabuze isoko kandi banasaba kuwusubizwa nabyo bakabwirwa ko bidashoboka. Ni mu nkuru ya Hirwa Benjamin. Mu bahinzi b'umuceri bo mu murenge wa Kibirizi mu karere ka Gisagara bibumbiye muri koperative Kowabinya bavuga ko bamaze amezi hafi atanu bagemuye umusaruro wabo nyamara kugeza n'uyu munsi bakaba batarishyurwa nta n'icyizere cyo kwishyurwa bahabwa. Twapakije mu kwa kane hari n'uwo twapakije mu kwa gatanu urumva wenda bari kwishyura wenda nko mu kwa karindwi bakuba barwishyuye bararangije abantu bose kandi n'amafaranga batugeneye noneho baranayamanuye baravuga ngo igiciro cyongeye kiragabanutse ntabwo twigeze tubarwanya ariko ngo tunubone nayo batugeneye kugeza amaginga ya amafaranga ntiturayabona. Ariko noneho ikibazo cyo cyerekeranye n'amafaranga urakivuga ngo ceceka nta mafaranga ahari. Abahinzi bamwe twanasabye ko badusubiza umuceri wacu baratubwira ngo umuceri ngo warabu ngo wabuze isoko. Niba amafaranga atabonetse umuceri wo ntubonetse. Aba bavuga ko kuba bamaze amezi hafi atanu batarishyurwa umusaruro wabo w'umuceri bashyize ku isoko ngo birimo kubagira ingaruka zitandukanye uhereye mu mibereho yabo ubwabo byabatejemo ubukene kugera no mu buhinzi nyirizina aho benshi ngo bagowe no kongera guhinga. Twafashe wa muceri baduhaye wo kurya tugenda tuwuha abantu baradusayidira turahinga ariko ubu kubagara ntabyo kongera gusubiramo bwa kabiri ntabyo ntabyo turi gukora kuko natwe ubwacu twacitse intege. Ubukene kubera ko twafashe amafaranga tuyaguza mushoramari hanze dushora mu kabande tumaze kuyashoramo turahingisha tanateresha tugeze kubagara isheshatu none abashoramari bakwaguje amafaranga arimo batubwira ngo amafaranga yabo ni inyungu. Natwe ubwacu turi kwicwa n'inzara abana mu mashuri ntabwo turi kubohereza kwiga kubera ko twari kubagurira amakayi amafaranga ndimo ndabazwa ku kigo ntayo mfite
ibyo ngarikwa zose zimwe ziraterwa naho kazi nakoze ku muceri nkaba narabuze amafaranga. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kibirizi Bwanigira neza Krisanti yabwiye TV na Radio One ko iki kibazo nabo bagerageje kugikoraho ubuvugizi nk'ubuyobozi, ndetse umushoramari watwaye umuceri akemera ko agiye kwishyura aba baturage nubwo kugeza ubwo twamaraga gutunganya inkuru byari bitarakorwa. Ikibazo cyabo nakizi bake kugezeje nk'ubuyobozi bw'umurenge batanze umusaruro kwa rwiyemezamirimo ariko ntibishyurwa. Twabakorewe ubuvugizi duhamagara rwiyemezamirimo yari yambwiye ko abishyura ku wa kane warangiye, ubwo nakurikirana nkamenya ko bayabonye ariko yari yemeye ko abishyura ejo harangiye. Ikibazo cyo ko buri soko ry'umuceri uhingwa mu Rwanda ni kimwe mu byahangayikishije abahinzi muri iyi sezo, aho basanzwe mu bucuruzi bw'umuceri bagiye basobanura ko bahuye n'imbogamizi y'umuceri uturuka hanze y'u Rwanda waza guhendutse cyane, bagasanga baramutse baguze uhingwa mu Rwanda ku giciro cyagenwe na leta bakwisanga bakorera mu gihombo. Leta nayo ikavuga ko baramutse bamanuye igiciro cy'umuceri uhingwa mu Rwanda nabyo byahombye abahinzi, ari nabyo byatumye henshi umusaruro waragiye uhera ku bwanikiro, naho uwapakiwe kwishyura abahinzi bikaba bikomeje kugorana kuko ngo n'abawutwaye byari nk'uburyo bwo kuwanura gusa ariko nabo batarashobora kuwubonera isoko. Kuko twarana mpamagaye aratubwira ngo umuceri ngo w'umunyarwanda ngo hari uwo mubona mu mabutike. Hirwa Benjamin, TV One mu murenge wa Kibirizi mu karere ka Gisagara. Mwendi makuru wa mwarimu wakekwagaho gusambanya abanyeshuri yigisha abagera kuri bane ngo akabatera inda kurwungere rw'amashuri rwa Omurira mu karere ka Rusizi yatawe muri yombi, aho yafunganywe n'umuyobozi w'ikigo ndetse n'ushinzwe imyitwarire muri iki kigo. Ni mu nkuru ya Ntakirutimana Alfred. Tariki ya 30/2024 nibwo ibinyamakuru bya TV na Radio One byabagejeje inkuru y'umwarimu wigisha mu rwungere rw'amashuri rwa Murira, ishuri riherereye mu murenge wa Muganza w'akarere ka Rusizi, wakekwagaho gusambanya abanyeshuri yigisha. Aho ababyeyi bari babwiye urwego rw'ubugenzacyaha ko amaze gusambanya abagera kuri bane akanabatera inda, umwe muri bo ngo akaba yaramufashije kuyikuramo. Icyo gihe bari babigarutseho muri aya magambo: "Mfite umwana wiga hariya ku Murira, ariko ibintu byabaye mu kigo byateye abana bacu ubwoba. Umwana akaza akambwira ati yewe nuko ndi kwiga ku Murira hari abarimu b'indaya. Ndamubwira ati se b'indaya gute? Ati badutuma mu biro uwo mwarimu akafata akajya dukora no mu kibuno." Umwana yemera ko yajyanywe gukurwamo inda ndetse n'umwarimu wagenje ute wayimuteye. Icyo gihe urwego rw'ubugenzacyaha rwari rwasuye abaturage ba Muganza, bakimara kubagezaho iki kibazo rwahise rubabwira ko rugiye gusubiramo dosiye neza kugira ngo rumenye impamvu uyu mwarimu yaba akidegembya, na cyane ko yari yarafashwe ariko akaza kurekurwa mu buryo budasobanutse. Kuri ubu uyu mwarimu yamaze gutabwa muri yombi, ariko si we wenyine wafunzwe kuko yafunganywe n'umuyobozi w'iki kigo wari wabwiriye Ribo mu ruhame iby'amakuru y'uburyo uyu mwarimu asambanya ababana muri iki kigo ndetse n'ushinzwe imyitwarire kuri iki kigo bakunze kwitana imatere mu ndimi z'amahanga. Ababyeyi baganira na TV One rero bavuga ko ibyakozwe byabashimishije ku ruhande rumwe, ariko nanone bikababaza ku rundi ruhande. Nyine aravuga ati "Jyewe abana nakurikiranye amakuru batubwira yuko uwo mugabo ngo afite inzu hepfo hariya ngo abana bacumbikamo akajyana yabo bana nyine bene wabo batashye." Diregiteri agerageza kubikurikirana ariko aho byagiye birangira nge ntago mpazi, ariko bigezeho tugiye kumva twumva ngo bafashe diregiteri bafashe na animateri, ubwo rero biraducanga. Ubwo rero bari abana mungiye ndi kubona bari kurengana, barafashe uriya nyine wahohoteye abana kuko we hari n'undi yabyariye hano hakurya we bagiye no kuburana mu kagari. Gitifana namubwira ati "Nkawe w'umwarimu ujya kubyarira umugore umeze gutya nka umukobwa umeze gutya kandi." Icyo kibazo kuko twaracyumvise, ariko nkanjye ungana gutya mfite imyaka 40, iyo ndebye mbona wenda hariho abarengana hariho n'abatarengana. Nkubona hano bariho bavuga ngo abana bamwe ngo yabakoragamo, ariko bakavuga ko atabakoreragamo mu kigo akabakoreramo aho yagiye kubigishiriza iwabo muri kuru. Icyo nicyo cyabaye urujijo. Twagiye kumva twumva uwo mugabo yamaze kugenda yagezemo twumva ngo baje gutwara n'abandi. Ubuyobozi bw'akarere ka Rusizi bwemeza iby'aya makuru y'ifungwa ry'aba batatu barabarezi kuri iki kigo cya JS Murira, nk'uko byagarutsweho na Habimana Alfredi, umuyobozi wungirije ushinzwe ubukungu muri aka karere. Ikibazo cy'abarimu bafunzwe harimo umurezi kuri kiriya kigo bawukekwaho gusambanya abana yigisha. Raporo twarayibonye gusa ikurikirana na RIB yarafashwe, ariko umuyobozi ushinzwe disipulini cyangwa se animateri ndetse n'umuyobozi w'ikigo nabo barafashwe, bari gukorerwaho iperereza kugira ngo barebe ibyo bashinjwa byifata.
cyangwa cyangwa se no gutanga makuru cyacyuhume bari bayanze cyo cyo benda kubakurikirana ngo barebe rero bari mu bugenza cyaha nibwo bwafite izina gikenze. Amakuru TV hano yamenye nuko hari abanyeshuri bamwe babakobwa bagiye bava mu ishuri kubera ibikorwa biganisha ku mibanano mpuzabitsina bahoraga bahaterwa gukora n'uyu murezi ukekwaho gusambanya abana yigisha mu murenge wa Muganza w'akarere ka Rusizi. Nari Ntakirutimana Alfred, TV One. N'abatuye mu murenge wa Kivumu mu karere ka Rutsiro babangamiwe n'itsinda ry'insoresore ziyise abajongo babatangira bakabatema bakanabambura ibyabo ku buryo ngo banigabize ibirombe by'amabuye y'agaciro bakayacukura nta ruhushya bahawe na leta. Ni mu nkuru ya Peter Kerevanize Imana. Byose babifite kandi bitwaje ko bafite imbaraga twe ndaze dufite. TV na Radio One byabashije kubona umwe mu baturage wakubiswe n'iri tsinda ry'insoresore ryiyise abajongo yahaye ubuhamya ibi bitangazamakuru. Ngo ni umutwe w'abajongo bakadusanga no ku isandere y'i Peru bakadukubita bavuye gucukura amabuye nari byemeza bafite byabyo twaje kurega ku murenge bikagarukiraho. Nawe baragukubisa abajongo se? Oh, bazabona abateze ngo nizo nakubise hano. Ubu wambere njye wakubiswe mbifite ubumuga gutoreba. Aba bantu bose barahabarabizi. Iyo uganiriye n'abaturage baha mu tugari twa Bunyunju na Kabiri mu murenge wa Kivumu mu karere ka Rutsiro wumva iri tsinda ry'insoresore ryiyise abajongo ryarateye ubwoba abaturage ku buryo kubatangaho amakuru usanga bigoranye n'uguhaye amakuru ayaguha yishisha kubera kubatinya. Ni abantu b'abanyarugomo. Urugomo rwabo iyo bakeye ahantu bari kunywa barata amafaranga kuko bakize. None se kwitwa abajongo byaturutse kuki? Ni izina ry'ibihebe. Nabihebe nabiyahuze. Kwiyita abajongo ni ugukariha, ni ukwigira ibyihebe, ni ukora abantu b'ibyihebe, mbese nyine ni izina ryabo bwite ry'ibyihebe. Ni ukuvuga ngo iyo ahantu hari amabuye y'agaciro bihutira kujya kuyacukura kandi nta n'icyangombwa cyo bafite. Ari naho bahera basaba inzego z'ibanze ndetse n'inzego z'umutekano kubacungira umutekano ababiyise abajongo bagatabwa muri yumbi. Mudukore ubuvugizi. Mudukore ubuvugizi niba baraduha uburinzi bajye baraza kuturindira hano rwose bisandere yacu turi gukubitwa tugatandaki tuvuze. Icyo twosaba ubuyobozi ni uko bubikurikiranira hafi kuko bavuga yuko bagomba kubabona kwica n'umuntu. Meya Kayite Sidativa uyobora akarere ka Rutsiro yabwiye TV na Radio One uko ikibazo cy'aba baturage cyatangiye gukurikiranwa ndetse kandi n'ababiyise abajongo nawe ugaragaye atabwa muri yumbi. Wenda iryo ngiryo ni abantu bitirira ayo mazina y'abajongo ariko si nabyo ngo twakoranye inama n'abaturage. Ikintu cyo cyanavuye ko nta tsinda ryitwa abajongo ribaho. Ikindi kufatanya n'inzego z'umutekano polisi ni ikintu dukomeje gufatanyamo n'abaturage ugaragaye nk'icyo kintu rwose akanabihanirwa. Uretse kuba ababiyise abajongo bakubita abaturage bakabakomeretsa ngo banangiza ibihingwa by'abaturage aho babirandurira hasi bashakamo amabuye y'agaciro, aba kandi ngo umugoroba iyo ugeze bategera mu nzira abaturage bakabambura ibyabo birimo telefoni abandi bakaniba amatungo yabo. Tugiye guhinga dusanga amazu bagatoboye wawe ufite agakuka ugasanga barakajyanye ndani kintu kimwe wasiga hanze ngo gisangeho. Peter Krevanize Y'Imana, TV One mu karere ka Rutsiro. Muyandi makuru, bamwe mu bakora umwuga wo gutwara abantu kuri moto mu mujyi wa Kigali barinubira uburyo ngo bandikirwa amande na polisi kuri buri muzigo wose uko wabungana batwaranye n'umugenzi. Gusa polisi ivuga ko ngo moto igenewe gutwara abantu gusa kandi ngo gutwara umuzigo n'abantu kuri moto binyuranyije n'amasezerano y'ubwishingizi nk'igihe habaye impanuka. Kamere Ndikumana araturamburira iyo nkuru. Bimwe mu bibazo batwara abagenzi kuri moto bagaragaza ko biri mu bibabangamiye ngo ni uburyo bacibwa amande na polisi ishinzwe umutekano wo mu muhanda bashinjwa gutwarana umugenzi n'umuzigo ariko kandi ngo hatarebwa ingano niyo kaba akantu gato umugenzi afite mu ntoki avuye guhaha ngo polisi hano umumotari ikamuca amande. Urugero mbaha rwa hafi, iyo utwaye umukiriye uyaba afite envelope irimo umugati ukayishyira imbere, iyo umupolisi agufashe nta mpuhwe ahita kwandikira kandi ntago yandika munsi y'2025 baragufata waba ufite agafuka k'umuceri, waba ufite nzaruhahira y'ibiri 10-15 bati watwaye umugenzi n'umuzigo bakaguhana. Iyo uhashye ugatwaraho akazigo baraguhana nubwo kaba ari agafuka k'umuceri, nubwo kaba ari agafuka k'umuceri barakubwira ati moto, kuko hari igihe rimwe begeze kumbwira ngo ntabwo moto zitwara imizigo kuko noneho ubu ngubu n'igikapu cyo mu mugongo. Nawe nk'utwaye ufite iyi kamera nkayirambika imbere,
nabihanirwa byabaye icyaha kandi kuri autorisation mfite ngiye bambiye uko ari cyangwa cyo gutwara ibintu n'abantu ibyo ngiye byabiteshije gaciro sinzi ahubwo impamvu banayitubaza bakagombye na autorisation kuyikura uko nabo nibyo none nako twemere kubitwara bakaduhereza ndetse ko ari gutwara abantu gusa ibari ka bamotari babifata nko kubarenganya kuko ngo n'abapolisi ubwabo iyo bavuye guhaha banambaye imyenda y'akazi ngo bagenzi babo bashinzwe umutekano mu muhanda batabahagarika ngo babandikire ariko babara abamotari batwaye abagenzi mu buryo busanzwe bafite imizigo mito cyangwa se ari motari utahanye umuzigo wenyine nta umugenza utwaranye nawo kuri moto ngo polisi kamwandikira mande no kuturenganya kuko nabiyo bavuye guhaha no kuri afose n'urugero bagira isoko rigare iyo bavuye guhaha kuri afose turabatwara kandi ibyo bintu baba bifite Nesiyo avuye guhaha nk'uko ravuzaga bafite nk'amatera n'urugero ukamutwarana nayo. Ntibamwandikira kandi nawe bavuye ku isoko. Mugenzi w'umupolisi ntabwo amuhagarika. Ntabwo ntabwo amuhagarika. Ukajya guhaha nawe niyo myenda nanayambaye. Inshuro nyinshi. Urumva imizigo yawe yose n'umundi ni moto twitwara. Hari igihe ushobora gutwara umupolisi afite ibintu byinshi rwose by'imizigo byinshi. Ariko nta muntu ashobora kumwandikira ariko we waba utwaye umuturage usanzwe wo ku ruhande akamwandikira ngafite akazo kandi nawe arimo arava guha kandi bose bavuye ku isoko aha rero basaba polisi ko yagaragaza imizigo yemewe n'itemewe aho kwandikirwa buri munsi kandi nabo bashobora kugira utwa bahaha batahana mu ngo zabo tudafatwa nk'imizigo minini nyamara ariko bakandikirwa mandi niba utwaye ibiro 50 cyangwa 25 bakakwandikira uri hejuru ya 20, 25, 50 bakakwandikira baba bakurenganije nibura bakagombye kukubwira ngo iyo moto yatwaye ibyo biro 50 itandukane n'iyatwaye ibiro 200 ibihano byakagombye kuba bitandukanye ikibazo nuko ibihano byose barabifata bakabinganya kandi amakosa hari amaremara ari hejuru n'amatoya bakayahina icyarimwe ariko kandi nanone birashoboka ko moto ishobora guhambira umuzigo idashyiteho umugenzi wenda bakabaye bafata umuntu watwaranye umuzigo n'umugenzi ibyo bikitwa icyaha ariko wawuhambiriye wonyine naba barimo ahaha ashaka amafaranga ufite agakapu kadafite icyo kabangamyeho ntabwo wawita umuzigo wabangamiye burumwe wese umuvugizi wa polisi y'u Rwanda SP Boniface Rutikanga avuga ko nta muzigo wemewe kuri moto zikoreshwa n'abamotari batwara abagenzi kuko ngo zahariwe gutwara abantu gusa avuga ko umuzigo wemewe ari nk'igikapu gito umuntu ajyanye ku kazi ariko ibindi bitemewe kuko ngo binateza ibibazo mu bwishingizi iyo moto yakoze impanuka nta muzigo wemerewe gutwarwa kuri moto umuzigo woroje ni nka gakapu k'umuntu afite ajyanye ku kazi ariko ibintu byo gufata umufuka w'ibirayi ukawushyira kuri moto warangiza ukajyaho ntabwo byemewe ninde utazi assurance icyo zireba moto zitwara abantu ni ukuvuga ko niba ushyizeho umugenzi ugashyiraho n'umuzigo iyo ukoze impanuka umuzigo ukabangamira umugenzi cyangwa utwaye moto icyo gihe biragora no kugira ngo ugire ubwishingizi bugire icyo bukumarira kuko wanyuranyije n'icy'amasezerano y'ubwishingizi asaba hari imizigo cyangwa se imitwaro minini ibangama kuri moto ikaba yateza impanuka iyitwaramwe n'abagenzi abamotari nabo bemera ko koko bidakwiye ariko ngo iyoroheje nk'amahaho batahanye mu rugo bitagakwiye kuba ikibazo ariyo mpamvu bifuza ko polisi yabagaragariza neza ingero z'imitwaro yemewe n'itemewe Kamire Ndikumana TV1 Mu murenge wa Musenyi akarere ka Ngoma hari abaturage babangamiwe n'umutekano muke uterwa n'abanywi ba Kanyanga bamwe bakifuza ko ubuyobozi n'abandi babifite mu nshingano babishakira igisubizo mu maguru mashya Erwa Isengwe reka aturamburire iyo nkuru Aba baturage bo mu midugudu itandukanye nka Rugarama na Gakindo akagari ka Kabungo murenge wa Bugesera akarere ka Ngoma bavuga ko babangamiwe n'umutekano muke ukunze guterwa n'abakoresha Kanyanga mu buryo butandukanye Kanyanga barazinywa ziraboneka numva bazingongo ziraboneka ariko kuko hari na polisi cyangwa ribu ijifata abantu bazifikabajyana ikabafunga urumva rero ko muri make ziboneka bamushinza yuko yiba uwo mugabo warage ngo amutsimbura warage aho yaba aba yayitabye ngo niwuzi aho aba yatsimbye urugero rufatika n'uyu mudamu witwa umubyeyi Manuela utuye mu mudugudu wa Gakindo uvuga ko yakorewe ihohoterwa mu kwezi kwa kane n'uwitwa Ntawisi Modesti amuhora kumukekaho gutanga amakuru yahakunze guhisha Kanyanga acuruza nyuma y'uko bari bayimwibye mu byo avuga harimo kuba yaragiye hejuru y'inzu ye akayimena ifumbire y'imva ruganda ivanze n'umunyu kumutwarira imyambaro n'ibindi Kanyanga nagakorewe n'umugabo bita Ntawisi Modesti arangije yangiriye mu nzanya ibimyenda ngo namutwaye Kanyanga ku bukeye bwaho angira hejuru y'inzu amenera imva ruganda n'umunyu nagiye kuri polisi nta kintu byatanze cyane
Kanyanga se Kanyanga nago mbizwa yimutwaye nubwo yavuze ngo ni njewe. Uretse kuba navuga ko iki kibazo yakomeje kujya kijyana mu buyobozi bukagikerensa, ubu akaba afite impungenge zahazugamo imvura mu gihe azaba yatubaguritse ibituma yifuza ubutabera, abihurizaho na bamwe mu baturanyi be nabo bashimangira iby'akarengane ke ndetse n'ubuyobozi bukwiye kumurenganura, ariko by'umwihariko hagashaka uko Kanyanga itera ibi byose yacika muri aka gace. Ikintu yame mu kiyo ni ukungorera icyo gikorwa cyo kwinjira hejuru y'inza kameraho umunyu n'imvaruganda no kundwara imyenda mu nzu. Ubwo rero kakanyo amabati yajyeho umunyu n'imvaruganda ahita ashwanyagurika akajyaho umugezi arifata agatira urwego, yamara gutira urwego agatera kuri iyo nzu agafata ibase y'imvaruganda n'umunyu akawumena hejuru inzu iwe ubiri muha kuzavirwa yabaye umugese kandi akiri mashyashya amabati nagiye iramara. Impungenge mfite kuri uyu mama afite abana, abana kandi baracyari batoya. Abo bana hari igihe imvura hazagwa mu ijoro ugasanga barafiriwe b'abana baryamye kandi ugasanga bagize ikibazo muri iryo joro bahise barwara kubera imvura n'imbeho. Icyaba cyiza yagira ubuvugizi akabona ibye nk'uko nawe byamuvunnye kubibona. Ntabwo ndi kunyagirwa ariko ejo nanyagirwa kuko barashwanyuka njyewe ngomba kuriho inzu n'ubundi kandi hano amafaranga kuko umugore yatwagiye mu bwiyunge ariko tujya mu bwiyunge ntiyandiha neza. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Mugesera Ndayambaje Emmanuel avuga ko imikoreshereze ya Kanyanga itemewe ndetse ahibonetse bayirwanya, gusa akanasaba abaturage kujya batanga amakuru y'aho bayibonye mu rwego rwo gukumira bene izo ngaruka baterwa n'abayikoresha. Oya, ntabwo twayakirirwa, ashobora kuba yarayigejeje wenda mu rwego rw'ubugenzacyaha kugira ngo bikurikiranwe ariko ntabwo twayakirirwa. Kanyanga ntabwo yemewe, ni ikiyobyabwenge rizaragahira rwanga. Ubutumwa ni ugukomeza kurwanya ibiyobyabwenge bagatangira amakuru kujyaho aba hagaragaye ikibazo nk'icyo ngicyo bakihutira kukimenyesha ubuyobozi kugira ngo bafashe. Uretse kuba Kanyanga ifatwa nka kimwe mu biyobyabwenge by'ibanze, hari n'abavuga ko iri mu bigira ingaruka ku muryango zirimo intonganya n'amakimbirane, gukubita no gukomeretsa. Ubu mu turere hafi ya twose tw'igihugu hagenda hafatwa ingamba zo guhashya Kanyanga, aho nk'ufatiwe mu makosa yatewe no kuba yayinyoye nk'ayavuzwe haruguru aburanishirizwa mu mudugudu ahatuye kugira ngo abaturage babone ingaruka mbi zo kunywa Kanyanga cyangwa kuyicuruza. Irwa Isengwe, TV1, mu karere ka Ngoma. Mwandi makuru, hari umuturage mu murenge wa Kinyinya mu karere ka Gasabo umaze umwaka agendana sonde mu mubiri, uyu kuri ubu ngubu aratabaza nyuma yuko akoze impanuka impyiko zikangirika ntabone ubuvuzi buhagije kubera ubushobozi buke. Dede Nshimiyimana reka aturambure iyo nkuru. Nsengi yumva Marisere wo mu mudugudu wa Ngaruye inka mu kagari ka Murama mu murenge wa Kinyinya mu karere ka Gasabo amaze umwaka agowe n'ubuzima, ngo yakoze impanuka ari mu kazi k'ubwubatsi impyiko zirangirika ariko akaba atarabashije kubona ubuvuzi buhagije kubera amikoro, gusa bamushyizemo sonde ni nayo yifashisha yikiranura n'umubiri. Muraganira ukumva ko no ku bwonko yagize ikibazo kubera iyi mpanuka, gusobanura neza inkuru ye biramugora. Muri make aravuga ko nta kigenda ku buzima bwe. Ngewe nakomeretse mu mutwe ndumufundi manuka kugikwa njya muri koma banjye na ahantu hose babaga baravati ntabwo twagushora banjye na Faizari marayo umunsi umwe banjyana sashika nyine na maze yo amezi atatu nyine ntiyagarikaga hazaga udukari duke mpitamo kujya kwa muganga. Ako gahombo kagufasha iki? Aka gahungu kagira inkari zikazamo nkajya kumena muri toilette. Muganga Chantari usa n'umwunganira n'umwe mu bagize itsinda ry'abagira neza basanze uyu mugabo ku nzira bakiyemeza kumufasha mu mibereho, aravuga ko urwego rw'ubuvuzi akeneye rurenze ubushobozi bwabo, agasaba ubwunganizi kugira ngo avurwe kuko hari icyizere ko yakira aramutse yitaweho. Afite ikibazo buriya ajya agena n'ikibazo cyo
urabona ko yagize ikibazo cy'impanuka yahoze ari umufunzi yaturutse ku gikwa yikubita hasi noneho rero niho mwabonye uriya mutwe we warahombanye mwabonye ko afite n'icyo bita dialyse anera muri sonde ni ukuvuga ngo nta mikoro afite yarangiritse hanyuma ubuvuzi cyangwa sinzego z'ubuzima mwagannye zababwiye ko yavurwa gakira ese byasabye cyangwa facture afite na facture bamuhaye amafaranga akeneye yo kwivuza baduhaye facture ya miliyoni 10,300 akavurirwa he bari bamutransfer hanze ni ukuvuga ngo kugera uyu munota dufite 100,000 byonyine ni ukuvuga ngo ubushobozi rero bwarabuze niyo mpamvu twari tubagannye nk'itangazamakuru ngo mutubwirira abagira neza bafite umutima utabara ko batabara uyu muvandimwe akavurwa akabasha gukira Nsengi yumva Marcel usanzwe utunze umuryango w'abantu batanu ngo amaze umwaka adakora ku ifaranga imibereho mu muryango naho yarazambye arasaba ubufasha bwo kwivuza no kubona icyabatunga muri ibi bihe atakibashije nuko mwankorera ubuvugizi ku banyarwanda bose bakamfasha bakamvuza nta telefone ngendanwa Marcel Nsengiyumva afite gusa avuga ko uyu mubyeyi witwa muganga Chantal wagira icyo amugenera inkunga ye ari we yayinyuzaho kuri nimero ya telefone 0780818554 ibaruye kuri muganga Chantal nk'amazina y'uyu mubyeyi Dieudonné Nshimiyimana TV1 Mendi makuru bamwe mu rubyiruko rwasezeye ku bushomeri rwo mu karere ka Bugesera rubikesha gukundishwa ubuhinzi bugezweho bw'imboga biciye mu mushinga The Future is Green ushyirwa mu bikorwa na AAA Rwanda barasaba abagenzi babo kwitabira ubuhinzi kuko ariho hasigaye amahirwe y'umurimo ni mu nkuru ya Jean Baptiste Nkuru nziza Urubyiruko rurenga 300 rwo mu mirenge ya Kamabuye ruhuhangerukane nyamata ya karere ka Bugesera ruhamya ko batakozwaga ibikorwa by'ubuhinzi ndetse n'abake babukoraga byari ukurangiza umuhango kuko nta nyungu byabahaga biciye mu mushinga The Future is Green uterwa inkunga na Plan International ugashyirwa mu bikorwa na AA Rwanda urubyiruko rusaga ijana rwahawe amahugurwa arufasha gukora ubuhinzi kinyamwuga kandi buhangana n'imihindagurikire y'ibihe na amahugurwa bahabwaga hanifashishijwe muri mashuri wa hegitare 3 turi mu kagari ka Nyakayaga umurenge wa Kamabuye Ubwo ibitangazamakuru bya TV na Radio 1 byagiraga mu murenge wa Kamabuye rumwe muri urubyiruko rwari mu bikorwa byo gusarura imyaka irimo inyanya n'ibitunguru nda nk'ubwarimo nimba bahemba 100,000 nshoka sezo y'ibitunguru nkakuramo miliyoni narahingaga ariko ugasanga simenya kwita ku bihingwa byanjye natangiye minga nk'intambwe zigera muri 50 ariko aho dufatiye amahugurwa sigaye mbasha no guhinga na hektare umusaruro wariyongereye ndetse tugenda dufasha nabandi uru rubyiruko ruvuga kandi ko rutagikangwa nibihe kuko bakora ubuhinzi bw'imboga n'imbuto buhangana n'imihindagurikire y'ibihe twahingaga ubuhinzi buciriritse kandi tugahinga bitewe na sezo uko imeze ariko ubu ngubu dukora ubuhinzi buhangana n'imihindagurikire y'ikirere habe mu zuba turahinga habe mu mvura nyinshi turahinga by'umwihariko ku bakobwa bahamya ko ubuhinzi bwabahesheje agaciro kuko iterambere bagezeho ryivugira nta musore cyangwa ushobora kunchuka ancukishije bimwe mu mafaranga afite kuko ubu nange ndihagije ahubwo mbaye wirari nange namushuka kuko mfite amafaranga ubu mfite umurima wa miliyoni 6 akora nkanyine nkizigama ndahinga nkiteza imbere yo smartphone nange ngiyinarayiguriye mu buhinzi bwanje basaba abagenzi babo guhindura imyumvire bakitabira ibikorwa by'ubuhinzi kuko ariho hasigaye amahirwe y'umurimo aha hantu mpingura habona mpingisha abakozi 8 urubyiruko niruvuge ngo uzakora ruko rwabonye akazi ka leta ibyo ngibyo ahubwo urubyiruko nibo bakagombye kubikora kuko nabo bafite imbaraga nk'ahantu iyo mavomera na moteri nkoresheje usanga arimo ikibazo buriya tugiye tubona nk'ibikoresho byadufasha kuvomera hano nabyo byadufasha cyane babona ubuhinzi nk'akazi keza kandi katavunanye nk'uko babibona abakozi ba leta bose siko bahembwa amafaranga menshi njyewe izi saha ntabwo wankura mu murimo wanjye ngo ujye kumemba 150,000 ku kwezi mbikorera ahubwo njye wasanga mbisohora ku mukozi impemba Melanie Andrea Seburima umuhuzabikorwa wa AA Rwanda ishami rya Bugesera avuga ko urubyiruko rwafashijwe guhindura imyumvire rugakora ubuhinzi bugezweho ndetse mu gihe umushinga wabarekura nta kabuza ko bazakomeza kubyaza umusaruro amahirwe bahawe ni ukubera ko hagiye habamo kubafasha mu bintu bijyanye no n'imihingire iteye imbere binyuze mu mirimo y'amashuri dufite ibyo bahinga tukabahuza n'amasoko kandi tukabigisha uburyo bwiza bwo gufata umusaruro rero icyo rwose ni ikintu navuga ko
kizakomeza kuko twatangiye ibyo tugomba gukora byose tubikorera kugira ngo umushinga uzakomeze n'igihe tuzaba tudahari kandi hari n'ababikoze nakubwiye n'ubundi byagiye biha amahirwe ku buryo byabaye icyitegererezo ntago babireka inzego z'ibanze zishimira uruhare rw'umushinga The Future is Green kukuretse kurandura ubushomeri mu rubyiruko wanabakundishije ubuhinzi ibi birashimangirwa na Rurangirwa Fred umunyamabanga nshingwabikorwa murenge wa Kamabuye urubyiruko na imyumvire yarahindutse mbere urubyiruko rwumva ko kurangiza ishuri cyangwa kugera mu ishuri bahita basohoka bakabona akazi ko mu biro kata mbega katara kuguhinga ariko nje nshima ko muri iyi minsi uganira nabo bakubwira ko ahantu hari inyungu muri iyi minsi ari mu buhinzi umushinga The Future is Green ukabukorera mu turere twa Bugesera Nyaruguru na Gatsibo aho urubyiruko rurenga 1000 rumaze kungukira muri uyu mushinga by'umwihariko 60% akabari igitsina gore watangiye mu kwezi kwa gatandatu umwaka w'2022 ukazarangira mu kwezi kwa gatandatu umwaka utaha w'2025 Jean Baptiste Nkurunziza TV1 Mendi makuru bamwe mu babyeyi barerera mu ishuri rya Highgate International Academy riri mu murenge wa Gisozi mu karere ka Gasabo baravuga ko banyuzwe na programme y'ishuri ryigishamo aho ngo mu mwaka umwe rimaze rishinzwe impinduka ari nyinshi ngo ku burere bw'abana babo Dede Nshimimana arakomeza n'inkuru irambuye Iyo uganiriye n'abakuze bakubwira ko uburezi bwizewe butangira hakiri kare bugashingira ku mahitamo y'umubyeyi kuho umwana we aziga nyuma gaterwa ishema no kubona ishuri yahitiyemo abana be riri kumufasha gutegura neza urugendo rw'ubuzima bwabo ribaho uburezi bufite ireme icyo gihingu nawe aho araricara kicinya icyara ko nibura abana be ari kubaraga ibiramba Habimana Benwa na Izabaya Derine ni bamwe mu babyeyi bahisemo ishuri Highgate International Academy riherereye mu kagari ka Musezero mu murenge wa Gisozi mu karere ka Gasabo ngo bariho abana babo biga kandi ngo basanga hari byinshi bamaze kunguka mu mwaka umwe bahamaze bigendanye n'umwihariko mu kwita ku bana na programme iri shuri ryigisha mu gihe gito yatwatangiye kubona umusaruro abana bacu batangira batangira kuvuga indimi neza kandi nibyo babahaye byo gukora mu ishuri tubona barabikora neza mu byukuri ibyo nari niteze kuri iki kigo pourcentage ngewe nabishyizeho yarenze ijana nazanye umwana utazi kuvuga mu mbere maternelle akubungu bazi kuvuga ibintu byose français anglais arumva kandi yaraje utazi kuvuga ikintu na kimwe Aganira na TV1 Michel Shamambo umuyobozi wa Highgate International Academy yadusangije umwihariko w'iri shuri n'umusanzu waryo mu gufasha igihugu kwimakaza uburezi buboneye. Iri shuri rifite icyiciro cya nursery rikagira n'icyiciro cya primaire umwaka utatu zagira secondaire rikaba ari ishuri mu byukuri rifite programme mpuzamahanga ariko ishingiye cyane cyane ku burezi na system y'ukurera yo muri Canada mu gice cya Quebec ku ruhande rumwe uhereye ku bana b'incuke ariyo nursery bayita ngo ni préscolaire hanyuma igakomeza nkuko muziko ECD ikomeza kugeza muri primaire igice cya mbere kujya muri primaire bagasanga noneho programme ya Cambridge aho biga amasomo atatu akomeye ya Cambridge mu cyongereza ariko andi masomo yose bakayiga mu gifaransa dukurikije standard za Quebec Ukinjira muri iri shuri ubona ko ryubatse mu buryo buha umwanya uhagije abanyeshuri baryigamo mu byiciro bitandukanye uhereye mu mashuri y'incuke ukageza mu yabanza ndetse rifite imfashanyigisho zihagije zituma baryigamo ngo bazamukane ubumenyi buri ku kigero gishyitse ibi bikunganirwa no kuba mu kigo hari uburyo bwinshi bufasha abana mu kwidagadura Michel Shamamba umuyobozi wa Highgate International Academy avuga ko nabyo biri mu mwihariko iri shuri rifite umwihariko w'iri shuri nuko uhereye muri nursery cyangwa maternelle programme twigisha yo muri Quebec ubundi ishingiye kwigisha umwana akina akiga ariko arimo gukina bisobanuye yuko twaragiye tutegura abarimu neza ariko cyane cyane tugagura ibikoresho bijyanye na niyo programme na curriculum ubwayo ku buryo buri classe yacu hano guhera muri maternelle kugera muri mu mwaka wa gatandatu wa primaire ni bya bindi dusigaye twita mu burezi ngo ni smart classroom twebwe ntabwo ari smart classroom imwe
niyo ngo buri classe yose yujuje ibyangombwa byo kwitwa smart classroom kuko ifite internet ifite za smart screen muri nursery hanyuma muri primaire buri classe ikagira ikibaho kiri digital gicometseho projecteur ntago duhenda nubo dutanga ibihenze cyane ariko ntago duhenda icyambere nuko abantu bose bemerewe kwiga muri Highgate bose yaba ari abavuye muri programme isanzwe national yaba ari abavuye muri privé cyangwa abavuye mu zindi programme yaba ari muri Cambridge cyangwa muri IB bose bemerewe kuza umwana wa materne asaba kwishyurirwa ibihumbi 450 bya school fees hanyuma n'ibindi bikoresho ku ruhande kuko yose tuba tubifite hano wa primaire ni ibihumbi 550 urumva ko ari amafaranga makeya ugereranyije n'ibyo ubona dufite hano na equipment wabonye ukuntu class zacu zimeze cyane ko muri class programme yacu ntabwo itwemera gushyiramo abana benshi bya bindi byita ubucucike kumva abantu bavuga ngo bafite ishuri international ariko ugasanga abana 3026 twebwe ntabwo ariko bimeze ubuyobozi bw'iri shuri busobanura ko bwihaye intego ko nibura mu mwaka utaha buzatangiza n'icyiciro cy'amashuri yisumbuye kugira ngo bakomeze batange umusanzu ku burezi bw'u Rwanda ahanini bibanda ku bumenyi butuma umunyeshuri yibesha wuna nyuma y'uko avuye ku ntebe y'ishuri. Dieudonné Nshimiyimana, TV1. Nahangaha dusoreje aya makuru ndabashimiye mwese abo twabanye genari ho gusengabo icyizere mukomeze kugira ibihe byiza.